Ngo iki? Ndabivuze, ndanzuye, ndanzuye, ndanzuye. Mwene Kanyendekwe, mwene Temba hasi, ndabivuze. Umuhungu wo kuri 40. Mva muze rero, niba wanze ko munshingira, shu twigendere. Chéri, twigendere. Njye ndamukunda, baje. Umukecuru wanjye rero, ibyacu hano muri uru rugo, haba n'uriya mukobwa ntemperutse mu kanya, ariko ntimaze iminsi mubona nta ikibazo. Nuko mu kanya muze numva avuga nyine ngo hari ibyo ngashaka ngo kutubwira da, ntabwo se ahubwo ko ari no gutinda ngaze twumve none ibyo ari kutubwira. Ariko wasanga ubu cyangwa se yabonye umufiyanse. Birashoboka. Twaba tugize amahirwe, noneho afite umugabo, noneho umugabo ariko ufatika ntamubere imbwa. Ariko ingo z'iyi minsi mfite ubwoba rwose, mo zirasenyuka, mo zirasenyuka. Senyuka, ariko se uriya rwarasiga? Uriya rwarasiga. Ariko nanjye bikanshisha. Uriya azakora iki? Ngo kwirirwa mu rugo, ugasanga ngo yafuze, akajya mu buriri akaryama, ngo yacocotse. Uriya rwara nawe yirwaye asize, uriya azajya azakora isafuriya. Mama, ndeke, reka nawe tumureke tujye agende amare y'ibyumweru 2. Yaba aba yamubona. nicyo icyo abandi bamurushije. None reka tumwihorere turebe, ntabwo urubanza ariko. Ndabona aje, reka twumve. Naze yicara. Mwiriwe babyeyi. Yego. Muraho neza? Komera. Papa, umeze ute? Ameze neza mwana we. Ewe. Umeze neza se? Uba wigize bize imirimo yawe hano bashwita amatelefone gusa. Byo mu kiraro. Njyewe waranandambiye, sinkubeshye. Nyine ari umuntu ngiye kureba ku muhanda, mfite umushyitsi ugiye kuza hano. Ni umusore? Mushyari wanjye. Utaba ari nka wa wundi ejo bundi uherutse kunzanira, akaza yigize menya ngo umusitari, akaza yambitse ubuntu bw'ubukabutura. Oya, uyu ni umuntu mwiza pe, papa, ntabwo mumwanga. Arasenga? Papa arasenga pe, ntabwo mumwanga. Nese ahubwo mwana wa, kubidutunguje kandi ukabona hano mu rugo nta kintu gihari, njye na mukecuru ubwo. Papa araza nyine murebe, ntabirenze abatayitaye nyine. Tunyuzamo ijisho ariko. Oya, ntabwo ari bubacishe mu ijisho, ndabizi ni umuntu nyine uri aho, nawe ntabwo ari umuntu wa danger. Araciriritse ahubwo nyine, reka ngende muraba ku muhanda. Ndaje. Ngaho ushihute kambe nsigaranye na mukecuru wawe. Mukecuru, reka nze noneho ahubwo ubu noneho ameze atera uriya mukobwa nta cyumweru kitashira ngo aza kwerekana, aba yerekana iki? Abagabo amukundira se ruri muri yarwara. Urugo rwacu niba rwarabaye akabari, buri musore wese ngo yaje ngo kwerekwa hano. Bamaze kuba batatu bose. Uyu nguyu ni uwa kane, uyu nguyu agiye kutuzanira. Kane nyine. Reba kadutegereze wenda turebe da. Navuze ko ntazapfa ntabonye, navuze ko ntazapfa ntabonye. Icyo nari ndindiriye dore ni icyo ngicyo nyine, ndabona umukobwa atubereye. Dukora iki se nyine? Reka tubyakire. Yewe, reka tugende tujye kwicara mu nzu dutegereze uwo mushyitsi. Hano n'izuba, imbeho, ngenda n'imbeho iranyishe. Buranije. Aha niho mu rugo iwanyu? Aha ni iwacu. Ni ahantu heza. Ni heza. Hameze neza cyane byaka. Yego ko. Mama! Ni karibu, ni karibu mwinjire. Mwinjire. Nta musaza. Komera, komera ari musore. Muraho, muraho. Uraho neza musore? Amakuru y'iminsi? Ni karibu. Ni karibu iwacu. Mwinjire. Birareba. Telefone gusa nakomeza. Dore Mary, dore papa. Ubona bakuze. Umeze ute se musore? Ameze neza. N'uyu nguyu se wahoze uri kutubwira? Yego papa, ni we chéri wanjye. Witwa Ndera? Rero banyita Bisoso. Bi? Bisoso. Yego mani. Mazina mukecuru ngo niba ari bisobi iki? Niba ari bisosi, niba ari bisobi. Ni bisosi biki? Ni amazina y'iki? Amazina se ni amazunguta. Reba mbwira. Ngo ni bisosi biki? Muzeyi ni Bisoso. Ewe, nuko nyine nanjye nitwa Ni bisoso. Bisosi. Eh. Bisosi. Ewe. Mama ni bisoso. Nanjye nitwa Kayibanda. Ni izabukuru. Umuntu bamaze gusaza urebye nyine. Nanjye nitwa Kayibanda. Ubwo rero umukobwa wacu yabaye nk'udutunguye, aratubwira ati ariko mfite umushyitsi, ariko urebye twari tutaramenya se uwo mushyitsi ni bwoko ki, ni umushyitsi uje kudusura cyangwa hari ibindi wenda mugomba kutubwira. Ntabwo umukobwa wenda yadusobanuriye, ariko ndashaka ngo menye wowe uri muntu ki, uragenzwa n'iki? Muzehe rero umukobwa wanyu turakundana kandi dufite umushinga, umushinga mu minsi iri imbere nyine wo gushinga urugo. Yego. Ngo muri make nyine yaje ngo mbabone, nonge nza nisanga nta kibazo, ibindi tuzabivugane, ariko icya mbere cy'ingenzi ni icyo. Ubwo ngubwo nyine ngewe nkubise mbangura, urimo urumva uyu mwana wanjye nyine ngo twamushyingira nyine akaba umugore nyine. Ntakuze se muze? Yewe, si ugukora gusa, ahubwo araneza. Amahembe yarashe. Araneza rwose. Muzehe none arabihuye murenze. Ubwo none muri make nyine waruje kubaza nyine ubukwe nyine. Ntabwo naje kubaza ubukwe, nari mvuye kuri misiyo, urabona ko nta nubwo namuteguje, ndavuga nti reka nze noneho nce mu rugo mbarebe n'ababyeyi mbabone, ariko neza neza tuzabipanga tuze noneho tuje kubasura tuganire dufite umwanya. Niba ari amaso y'ubusaza se ko ndi kubona usa nkaho ukuze, hari urundi rugo waba ufite? Oya nyine buriya muzehe nyine kubera ibintu by'amashuri bituma umuntu nyine agenda kurira mu ishuri cyane kubera amasomo menshi, nuko ukaba usanga mbega kubera amasomo ari ugutinda mu mashuri. Ariko uru rugo rwacu ndashaka kugira ngo ngumenyeshe turi abakirisitu, ureba mukecuru wanjye asomana misa na padiri, nanjye maze iminsi narahawe pansiyo nyine, ndashaka kugira ngo nyine nkwereke niba hari uburyo uri gupanga twaguhamo umukobwa, ntuzumve ko uzaza ugapfa guterura ukapfa kumutwara gutya, igomba kuzaca ahabona, ukaza ku manywa, ukaza gusaba, byaba na ngombwa ugasezerana. Mba muzehe buriya rero wikirushya ujya kure, urabona nanjye papa wanjye arashaje, ariko ni pasiteri. Ni pasiteri. Pasiteri yabanje kuba umudiyakoni mukuru mu itorero, mwarimu ageze abapasiteri. Ariko urumva rero ko iso harya we yitwa nde? Papa se yitwa Matabaro. Ninde? Matabaro. Matabaro. Wa mugome. Ngo ende? Wowe uri umuhungu wa wowe uri umuhungu wa Matabaro? Pasiteri. Ngo nde? Muzehe ni Matabaro pasiteri. Hey! Mukecuru ngo Matabaro. Matabaro. Muramuzi se? Matabaro. Kamuramuzi. Turamuzi gusa se. None se papa, Matabaro muramuzi? Turamuzi. Ntamuzi se. Yakoze iki se? Pasiteri. Yakoze iki? Umugome musa. Umugome musa. Ese ubundi ujya gukundana n'uyu muhungu kutabanje ngo ubaze? Oya, papa njye nkunda Bisoso, uko byagenda kose tugomba kubana. Ibyo ni ibyanyu, ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi pe. Umva. Turakora iki? None ubwo twarutangamo umugeni? Ntibishoboka. Ntibivamo. Yemwe. Shyize ahantu. Ikibazo ni iki? Iso yaraduhemukiye, nongere mbigusubiremo, iso yaraduhemukiye. Ntabwo niyumvisha ko Papa. Ese muzehe, niba ari papa wabahemukiye, yaba ari njyewe se? Ntabwo nabigendera. Ntabwo yaza mu mporera z'umubyeyi we. Baca umugani Kuko ndamukunda, ibyo mwakora byose ntabwo bindeba. Bacyacyohe. Si uko se? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo Turakundana, turakundana. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo inkondo iva ku gicuma. Ubu byararangiye. Kandi ngo ikitibyaye ngo kiba gicitse. Oya muzehe, oya. Aya mama, njye ndamukunda, uko byagomba kose tugomba kubana. Turagosora mu Ahubwo muramuke. Cyangwa uratwita ubundi? Ntabwo nwite pe, ariko tugomba kubana kuko ndamukunda. Noneho reka tukubwize ukuri, wa musore we, nawe uri hano ubyumva, na mukecuru wanjye ahari mbyumva, ahari abyumva. Njyewe imfizi isaha, ruriya rugo sinshobora kurushyingiramo umukobwa wanjye. Wa mukobwa we, wamukunda utamukunda, ntabwo nshaka n'umunsi n'umwe kuza kubonana n'uyu muhungu. Nampagurukire hano agende. Ndabivuze, ndanzuye, ndanzuye, ndanzuye. Mwene Kanyendekwe, mwene Temba hasi, ndabivuze. Umuhungu wo kuri 40, navukiye hano kuri 40, ndabivuze, sinshobora gusingira muri uriya muryango. Cika ijosi nonaha. Papa, njye ndamukunda. Chéri, tubibone, twigendere pe. Njye ndamukunda kuri serious, papa, njye Iri si ndamukunda. ishyano. Mva muzehe, rero niba wanze ko munshingira, shu twigendere. Chéri, twigendere, njye ndamukunda, bye. Inzoga. Ariko Umva kera ma, nyine wapfa kubwira nyine uwo muhungu nyine nta kibazo, nyine azapfe, nyine azapfe kuzizana. Azapfe kuzizana rwose. Yewe, twabigenze gute se? Wasanga yaranamuteye, ariko uriya mwana w'umukobwa wabonaga muri iyi minsi nabonaga atari gusa. Ese ubundi rero umukecuru, reka nkubwire, ubundi twirirwa n'ubundi twari dushatse gukagatira uriya mwana w'umuhungu. Njye niba twari twaragiranye ikibazo, natwe twagiranye ikibazo, aba bana bo bavutse ejo bundi, ubu se koko? Tukabona n'ababyeyi bigiye biyogoka, abana niba bahuza ababyeyi. Bikarangira. Bikarangira. Tugende tujye kwishakira no gukwiza, tugiye kurara gusa. Yego. Tubyakira. Nakunda.